ntabwo kuri wowe biba byoroshye amplis navuga ko ari nge wavunitse cyane ku rugendo tubiko nge nagaragaye ni nge naruzamuye ibyo bintu rero byananiye kubyakira ubwo afatwaga umwanzuro uko nyine tugiye gutanga ni ibintu byanyuze no mu manza no mu biki byinshi cyane arimaze iminsi mu ntambara ariko ndashima Imana ko yandinze Genda savura tsinze Icyo ngukundiye urumuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire Mbere na mbere ndabaha ikaze abantu bose badukurikiye inshuti za Samu Gakire mwese mbaha ikaze hano kuri uru rubuga rushya iyi ni YouTube channel nshya dutangije ikaze mu muryango nimba ugifungura video urahita ujya hasi n'ubundi bidukorere kugira ngo twiyunge umuryango mugari urugendo online TV urajya hasi ubanze ukore subscribe Imana ishimwe cyane nagarutse nyuma y'igihe kinini cyane abantu bari kuvuga ati Gakire ntago turi kukubona ku rugendo TV Gakire wagiye he nuko ari ikiganiro maze iminsi nkoriye ku mpanuro TV nabisobanuye nsobanuye impamvu yabyo cyari kibyihisha inyuma ntabwo ari nge nyine wabishatse kugira ngo bigende kuriya byose babiri mu mugambi w'Imana ariko nanone na hano tuje ndagira ngo ibintu bigende neza cyane mbere na mbere rero wenda ndashimira abantu reka mbanze nshimira abantu ndashimira Imana bwa mbere kuko nidushoboza byose nidufasha byose kugira ngo bigende neza cyane ku bantu bari kureba ikiganiro amazina yanjye nitwa Samu Gakire abantu bari bamenyere ku biganiro bitandukanye ku rugendo TV ikinyamakuru natangije ikinyamakuru nakoragaho nk'umunyamakuru ariko ari n'umwe mu bagitangije ubwo rero ntabwo byagenze neza ko bakomereza bitewe nyine impamvu zigiye zitandukanye ntabwo byagenze neza ko dukomeza kubana hariya ku rugendo TV narabisobanuye byinshi cyane hari ibintu byaje mu nyine by'akagambane byinshi cyane ariko ndashima Imana ko nongiye kugaruka hano aba ndi kumva ariho hantu umuntu wese uri kureba ikiganiro umuntu wese winjiye hano nyine kuri iyi cano urugendo online TV niho tugarutse ni online TV ubwo ni ukuvuga ngo uhite ukora subscribe kugira ngo winjire mu muryango ibintu bigende neza cyane nari mvuze uburyo ngiye gushimira banza gushimira Imana bwa mbere kuko niyo igushoboza byose ubundi nkongera ndashimira abantu bose babanye nanjye muri rwa rugendo buri munsi nahoraga mbabwira ngo rurakomeje turi kumwe bakambwira ati turi kumwe nawe mu rugendo nshimira abantu babanye nanjye ku rugendo TV nshimira abantu twakoranye kuva ntangira gukora urugendo TV 2019 mu kwezi kwa 11 nibwo mba natangiye gukoraho ibiganiro aho nari mvuye iyobokamana ndetse n'ibindi binyamakuru bigiye bitandukanye ngahitamo gukora nkabona abantu benshi baranshyigikiye abantu benshi bankundishije ko ibintu ndi gukora bizagenda neza kandi narabibonye nabonye uburyo twafashije abantu nabonye uburyo ibiganiro byacu byagiye bifasha abantu bikaba entertaininga bikabashimisha bikanabigisha kanahembura n'imitima ya bamwe kandi nanashimira umuryango mugari twari dufite kuko hari n'igihe twakoraga ibiganiro twatambikiriye nkabona abantu baranyandikira Gakire biriya bintu ntabwo ari sawa abo bantu nabo ndabashimiye cyane kuko burya tuba turi kumwe nk'umuryango tuba dukeneye inama aha rero niho ugomba kujya ubona Samu Gakire ibiganiro bya buri munsi nimba warabikundaga ku rugendo TV twaje hano n'ubundi niho tugiye gukomereza n'ubundi no tujye gukomereza bya biganiro bitandukanye wari utuzimo ntabwo n'ubundi mvuga ngo twahinduye umurongo ni wawe ariko hari ibintu byinshi cyane hishiwe ugiye kubona hari izindi mbaraga z'Imana nyine zigiye kugaragara ubu ngubu nibyo tugiye gukora abantu rero Imana ibahe umugisha cyane abantu babanye nanjye abantu bankosoye abantu batandukanye bari mu bihugu bitandukanye inshuti zanjye ubwo nizo ndi kuvuga abantu nyine ubwo rebaga ibiganiro nkora ko ndumva ku rugendo TV rwatangira nta wundi muntu wagaragayeho akora ibiganiro ubwo nyine keretse Samu Gakire abantu bose bari bavuga ati urugendo TV Samu Gakire ubu noneho rwabaye urugendo online TV nyine kubera ko ibyo nabasobanuriye
umuntu wenda wabashe kureba ikiganiro kiri ku Panoro TV byose nabisobanuye cyane ibirembo ikoze kugira ngo mbahe ikazi hano mu rugo rushya tugiye kubanamo kandi munyere ku rukundo ntago biba byoroshye mu gutangira ariko niziye ko ndi kumwe namwe bizagenda neza cyane muri subscribe kandi nimba uri kureba iyi video umenyeshe mugenzi wati nimba uri inshuti ya Sam Gakire nimba wakunda ibintu Sam Gakire akora ni hano niho mu rugo niho tujye kujya tubona ibiganiro by'abantu baranyandika ibiganiro message nyinshi abantu bari mu bihugu bitandukanye ati urugendo TV ntago turi kukubonaho ibiganiro byagenze gute ntago turi kubona ya bya biganiro byawe turi kubona hari abandi bantu nibyo nyine hari abandi bantu bari gukora nabo navuga ngo nta mutima mubi nabo mu bashyigikire mu birebe ibyo bari gukora ndakeka ko ibintu twese dukora ntabwo wavuga ngo ureba hano ureke kureba hano twese tuba tugomba gukora ibintu kandi byubaka tugashyira hamwe tugahuriza hamwe imbaraga abantu rero muri iyi minsi ntabwo byari binyoroheye cyane gutangira igikorwa nka kiriya cy'urugendo TV bikikava ukagikura kuba subscribers hafi ya ntabo zeru ukabigeza ku 100,000 n'imisago biri hejuru byarangira kubera ubwumvikane buke nyine bwabo mu mukorana akaba hafata umwanzuro nyine w'uko mugomba gusesa cya kinyamakuru cyangwa se mukagitanga ntabwo kuri wowe biba byoroshye amplis navuga ko ari njye wavunitse cyane ku rugendo tugiriko njye nagaragaye njye naruzamuye ibyo bintu rero byananiye kubyakira ubwo hafatwaga umwanzuro w'uko nyine tugiye gutanga ni ibintu byanyuze no mu manza no mu biki byinshi cyane ari maze iminsi mu ntambara ariko ndashima Imana ko yandinze abantu bagiye bampumuriza babimenye bake uyu niwo munsi wenda mbashije kubishyira hanze byinshi cyane mu kiganiro nakoreye ku Mpanuro TV byose birimo byose nabisobanuye abantu bari bari kuvuga amagambo menshi barabarabara urugendo TV bamwirukanye ntabwo rwari urwe yakoraga ariko nabyize icyangombwa nuko nafatanyije namwe icyangombwa nuko hari ibintu byinshi byagenze neza ku rugendo TV hari abana bize hari abana bavuye ku muhanda hari impano twagaragaje nyinshi dufatanyije namwe hari abakecuru hari imfubyi bariye kubera urugendo TV namwe twongere tubikorerero kandi Imana izaduha umugisha cyane by'umwihariko abantu bari mu Rwanda mu bice bitandukanye abantu nabonaga nyine bambwira ati Gakire uraje ibyo uri gukora turabikunda dukunda ibyo ukora n'ubundi naho byagiye cano yagiye ariko wayikoragaho watumaga bya indimu bikunda arahari nta kibazo rero n'ubundi kuba tuguye hasi tukaba tumeze nk'abatangiye turongera tubikore neza inkunga yawe rero uri kureba iyi video ko nubona iki kiganiro ubwira inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe wamubwira ati kora subscribe hano hantu dushyigikire Gakire dore yatangiye niko bijya bigenda ibyo ari byose hari impamvu yabyo hari impamvu y'ibi bintu ntago nabanje kuba baracika intege numva ntazongera kubikora ariko nanone ntekereza ibikorwa byiza byagiye biba bimpa imbaraga zo kuvuga ngo ngomba gukomeza cyane bimpa imbaraga zo kuvuga ngo nanone ariko twakongera tukabikora gutangira ntago bivuze ko tutabikora turatangira kandi nzi ko umuryango ugiye kuba mugari nzi ko mugiye kubona ko Imana hari umugambi mwiza yari ifite kubera ko ntago twigeze dukora ibikorwa bibi cyane ntago twigeze dukoreraho wenda ibintu bibi n'ibyagiye biba twagiye tubikosora cyangwa se tugasaba n'imbabazi n'Imana nyine nayo ikatubabarira ikindi kintu ubwo nari nimaze kuvuga ku bantu nyine ndi gushimira bari mu Rwanda bari Burundi Uganda inshuti zanjye z'i Burundi imburi umurundi nyine barundi nzi ko mwafite abantu benshi mbabarire muze mubinkorere muhorere subscribe n'ubundi twagure wa muryango wacu mwiza dufite nimba ubonye ikiganiro nimba ubonye iyi video bwira mugenzi wawe nawe wari ubizi ko yari asanzwe akurikira ibiganiro byacu tubwirane kugira ngo ukomezanye rwa rugendo rurakomeje n'ubundi ntabwo rushobora guhagarara slogan ya yindi urugendo rurakomeje ni urugendo online TV
ukamanuka hasi ukora subscribe ubundi tugakomeza umuryango ugakora ibintu bikagenda neza cyane ugafasha gusharinga kandi ibitekerezo byanyu birakenewe cyane muri commentary rwose mutubwire nyine urabizi uko iyo umuntu agiye gutangira abakeneye amaboko abakeneye ibiki ubufasha burakeneye amasengesho arakeneye ariko ariyo ya mbere byinshi cyane muri ibi bihe rero bari turimo hari nk'abantu bagiye badufasha abantu bagiye badufasha mu buryo bw'amasengesho ari inama hari gushimira umuntu bita kandida Imana iguhe umugisha cyane yarambwiye ati he ahubwo ibyo bintu humura Imana ni umugisha yarankomeje urumva ntabwo byari byoroshye cyane Imana ni umugisha wawe ugiye kuguha bagusunikiye mu mugisha ndashimira umubyeyi wanjye pasiteri ni umubyeyi nkunda cyane ukunda gufasha abantu bababaye mami Asira Imana iguhe umugisha cyane urabizi ko uri mu bantu twafatanyije nyine gutangira twafatanyije umurimo wo kwegera abababaye Imana iguhe umugisha cyane nawe uri mu bantu ushobora kuba barahamagaye bambaza ati nkuru ko turi kubona mwahinduye umurongo ko turi kubona muri gukora ibindi bintu ntakumenyereyeho mbasha kubigusobanurira urankomeza mbwira ko ibintu bizagenda neza cyane abantu bose bicuti za samugakire ndabashimiye ibyo muri gukora byose imirimo muri gukora Imana iyihe umugisha Imana ikomeze kubafasha namwe bashyigikire mu byanyu ariko namwe mufasha ndashimira abantu twatangiranye urugendo mu bita Gibson Imana imuhe umugisha cyane nakunze kumuvuga nawe afite filime twaratangiranaza gukora filime ye bita Marine Gibson abantu nawe baramuzi nakundaga kumuvuga cyane Imana imuhe umugisha cyane twarirukankanye sinabura kumushimira ndashimira umugabo bita Joel uyobokamana umuvandimwe wanjye we cyane twabanye mu nzu unampaye igitekerezo cyo gutangira kujya mu kuza mu bintu bya YouTube mvuye mu rindi tangazamakuru bisanzwe aho nakoraga arambwira ati bino hano mbanza no kujya gukora kuyobokamana ku bantu babikurikiye barabizi nahakuye experience igihe gito aribwo nahise ntangiza urugendo ku kindi gitekerezo cy'umuntu bita Sabe w'Isimbi TV nawe ntabwo nabura kumushimira cyane Sabe niwe muntu wampushe turamwe ati you can do it kandi bikagenda neza cyane kandi yajya akomeza aho mvuga nti byanze wacutse ntaya kazi none ndabona YouTube inani yakambwira ati ya pushinga bizagenda neza abandi abashimira ndashimira n'abandi bantu twatangiranye aba ba pasteri bishimira Karosi Imana imuhe umugisha n'umuvuga butumwa niwe muntu twatangiranye nawe ndumva ariwe ari yamaye nk'ikiganiro cya kabiri akajya kujya no mu rusengero akabwira abantu bati kore subscribe TV shyigikire gakire n'ibiki n'abandi bantu bose umuntu wese ahari wagize contribution yo kugira urugendo TV rugeraho rwari rugeze rukomeze nyine rutera imbere ndamushimiye cyane Imana ibampere umugisha Imana yo mu ijuru ibampere kuramba ariko nanone mwite munaza hano mwikagira Imana nkore subscribe niyo nkunga ya mbere ikomeye turatangiye hasi ni nko kuvuga ngo umuntu ahanutse hejuru aguye hasi ubu tugiye kongera tugire dutangire ibi ntabwo biba byoroshye gutangira bisaba depense nyinshi bisaba ibikoresho bisaba iki ariko nanone bizeye ko hamwe namwe bizagenda neza cyane muzadushyigikira ko n'undi aho twari tugeze agaritwe ahubwo ni imbaraga z'Imana zakoresheje nyine mwebwe muradufasha muradusapotinga cyane ni byinshi cyane ubu mugihe hano mugiye kubona ibiganiro wowe icyo ugiye kumfasha urankurira subscribe n'ubundi ndagukorera ibiganiro byiza ukunda cyane ugiye gutangira kubona ibiganiro impano n'ubundi ntaho zagiye ni hano mu rugo w'impano bize abana benshi bagiye banyura hano Imana ishimwe ko bamaze bagenda bashayininga impano zigenda zizamuka tugiye gukora ibikorwa byiza tugiye kujya twabikora ni nk'aho ari bwo tugitangiye urugendo twararutangiye nyine hazamo ibi ndavuga ngo mu rugendo murabizi habamo ibisitaza ariko nanone turashima Imana ko rukomeje kandi rukaba rukomeje twongeye gufata izindi mbaraga twongeye kwibohora ubu hano noneho ndavuga ngo twebuhaye iminyururu kuko
rimwe na rimwe hari yabitewe n'ubwumvikane buke bwabo twakoranaga ari byo nababwiye hari igihe nacikaga intege ariko ubu hano imbaraga ndazifite mu nshyigikire mu bikunde ibyo dukora mutugira inama mujye muri commentaire mutugira inama kandi mudusupportinge no mu bundi buryo dure ntago biba byoroshye cyeneye inkunga zanyu zo mu buryo bufatika nyine cyane no kuvuga ati nshaka gushyigikira urugendo ruri gutangira abantu bari gutangira murabizi ntago biba byoroshye dukeneye ibintu byinshi Imana iza ishobora kugukoresha ukanadushyigikira mu buryo bufatika tukabona uburyo dukomeza urugendo dufite imbaraga kandi Imana yabiguha umugisha ndabashimiye rero mwese urugendo online TV iyo channel nshya ugiye kujya ubona kusambukire ndashimira umuntu bita Jerry Imana imuhe umugisha cyane niwe uri ubuhanga bw'amajwi n'amashusho ubu nawe n'ubundi tugiye gukomezanya rwa rugendo rwacu rukomeje n'umuntu w'umugabo cyane nawe yajya nkomeza yajya ambwira ati tugenze gutya ambwira ati reka tunasenga Imana izabigenza neza ari mu bantu nawe bampaye imbaraga nyinshi cyane ndamushimiye cyane ntibagirwa gushimira umuntu amasengesho y'umubyeyi wanjye uhora umpumuriza mu gakire Imana imuhe umugisha umuhekura cyane n'abandi bantu bose bakunda gakire inshuti za gakire abandi bantu bose bakunda ibiganiro bya Samu gakire byanyuraga ku rugendo TV ubu bikaba bije kwimukira hano ku rugendo online TV ntago dushobora kubasiga ni muri rwa rugendo n'ubundi dukomeje komeze kubana natwe hari ubwo abantu bashaka kutuvugisha ku muntu urebye bwa mbere imiro ya gakire ndayishyiraho hejuru mubashe kutugira inama mubashe kudusupportinga Imana ibahe umugisha cyane nimba ariko uri kureba video link ushobora kuyisangiza inshuti n'abavandimwe ushobora kuyishyira kuri stati yawe nimba ushobora kuyipostinga kugira ngo tubwire abantu nyine ko Yesu agira neza kandi Imana ni nziza cyane ndabashimiye nitwa Samu Gakire kugenda Genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire